Umwana uvuye mu gisirikare se ko ngize ngo amazanye amafaranga? Ni akamashini, ariko akamashini ko gakora amafaranga. Ariko hari ntashonje, iyi radiyo izi igihe. Yego, nibyo ndi kukubwira. Umuhungu wanjye haka ari butaha uyu munsi. Yagiye mu gisirikare, ndi kumubwira nti: "Mwana wanjye, koko ko intambara nyitinyira, ugiye kujya mu gisirikare koko?" Ati: "Nge nabyemeje, ngiye gupfira igihugu." Ati: "Biragaragara ko ugipfira kwitangira kuko yagarutse amahoro. Turi kwitangira igihugu." Yamvugishije mu gitondo uyu munsi, arambwira ati ari kuza, ubu ari mu mayira, mu kanya abasesekaye hano. Rero naguze aragasa mfite. Uze nawe usomeho da, uze usomeho kandi komeze kuri mugenzi wanjye se ari butaha uyu munsi, ngo bari kurwanira kaboderi gato. Inesi yajya mu butumwa bw'amahoro, umuhungu wanjye se iyo araza uyu munsi, uze kuza nawe usomeho. Genda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Amalaikum alaikum. Nawe uruje ukuri rwose, uri mushuti wanjye, ntabwo nshobora kukwambura amafaranga yawe. Ariko uri mushuti wanjye, ukuri kw'Imana, ahubwo se ntabwo uri yego, nimukomeze muze. Ni umuntu urimo gusuhuza aha ngaha, ariko ndi kumva wagira ni umuhungu wanjye. Mukomere, mukomere, mwiriwe, mwiriwe. Komera muzehe. Oh, ni kwa kamara wanjye, kurakera kw'Imana kubera muhungu wanjye. Komera muzehe. Oh, Uwiteka yarakurinze, ariko kw'Imana. Ndabashimiye cyane. Ndabona unameze neza cyane, mwana wanjye, ukuri kw'Imana, akira, soma soma kumarwa. Muzehe. Sara, ukuri kw'Imana. Ntabwo ujya uhinduka. Oh, mpinduka hese? Ayiwe, muratahutse. Muzehe. Reka manze njye mu ndani y'umusozi. Abandi nabariyo. Oya, mu nyoko harahagannye ari yewe mutarutinya, mutarutinya, sinzahagara. Ariko mwe mumeze neza? Turi amahoro, karibu, ngwino wicare. Reka nkubikire igikapu. Ese mwana, kugitaremeye? Witonde, harimo umutwaro wakurimbura w'ibitinda ukaba ujya kubika. Nta Jya kibazo. kubika, jya kubika muzehe. Ariko mwe mumeze neza? Kaza neza mwana wanjye, ni amahoro cyane. Okay. Ariko nabona ukuri kw'Imana. Murakomeye. Oh. Ubu gusanze si n'urwagwa rwa kizokarama we. Mwana wanjye, hakari kuri rwari ukumbuwe cyane. Nese muzehe, wa mugabo Mucoma aracyahari? Nta Mucoma, ntabwo mwiza haruguru ku muhanda. Ari no Ari gukora. Okay. Hari ukuntu ugiye kumubwira se? Oya, nshaka kumuvugisha, nawe ndakuvugisha nyuma. Reka nze manze muvugishe. Murebe, muvugishe kanze nanjye. Nshaka kugira ngo, kuko ntabwo ndi buze gutinda, urabizi ko baguhamagara bagutunguye, yagiye bahamagara banugwe, nta mwanya wo gutakaza ngo ndi kuruhuka. Ndaje tuvugane. Nta kibazo mwana wanjye, kanze wenda ndeba ibyo ngutunganyiriza. Oya, nta kibazo, ndaje muzehe, nta kibazo, ntubigire ikibazo. Oya, ariko witondere icyo gikapu. Oya, n'abakozi ntebe kwitora mwana wanjye, kuko nanjye ni kubaga naho karamawe. Ndakwizeye. Icyo Ntabwo rero, nibaza ubabwire ko naje, mama ndetse n'abana bo mu rugo. Oya, bari aho hafi, barumuna bawe. Ubwo nanjye kambere aha ngaha, nta kibazo. Nta kibazo muzehe, nta kibazo. Sawa, nta kibazo, muvugishe Mucomera hano hafi. Okay. Ubwo niba musore wanjye, muvugishe Mucomera aho hafi cyane. Ndaje turabivugana ibintu muzehe. Muvugishe ko kw'Imana uyu munsi ndayishikura uko bwagera kose. Ewe we. Uwo ngo wagihaka rwose, yakunze igisirikare kuva kera, kandi yagiye umubuza mwana mwari bareka kujya mu gisirikare batazaguherayo nyoko, aragatindagiye data, none ndabona agarutse amahoro, twese Imana ishimwe. Mwana ati: "Ngomba kuba umusirikare kurira bwiza." Eyeyeye, Imana iramungarura ikibazo. Imana urakoze, ko biri kose arazana amafaranga, azanye amafaranga nawe utanjya kwishura mu utarutinya, nawe yamereye nabi cyane. Ako kiriya gikapu yavuze ngo ntakoraho, nijo wari cyazanyemo amafaranga, ushobora kuba kizanyemo amafaranga kandi yakimubikiye. Kanze ndebe, kandebe ko biri kose nimwe amafaranga ye. Rero gitaremeye cyane ra, umwana azanye iki kose? N'ubundi inoti ntabwo ziremeye, kuri kose ni amafaranga menshi cyane. Oh. Abari Rwanda ese umwana byagora cyane, arazi ikindi akazi ko ngize kuzanye amafaranga. Uvuze. Bobo bajye fabitira. Aka ni agaki mvuze? Akantu si mama ko yagapfumuye. Umwana uvuye mu gisirikare zikora ngize ngo ntamazanye amafaranga. Aka ni akamashini, ariko cyangwa akamashini ko gakora amafaranga. Usanga aka ngaka gakora amafaranga, ariko ibiceri si byasohokera aha ngaha. Ubwo mwozi ngoma ko ndiko narimo igisokara agasongozi ari Rwanda nkaka uvuye mu gisirikare none hanyuma amafaranga uzanye. Akamashini gacura amafaranga uko biri kose, turebe. Yampaye biravuze si uyu mwana. Start. Umwana kanze ndebe neza. Yampaye use haka agiye kuvugisha mucoma ari haraguru. Ese ubu iki ni igiki? Uzi ko ndi kwibwira ko amadeni mfite hazigiye kuzana amafaranga tukishyura. Useka ko nanjye buri kibazo nanjye kwibesha cyane. Uzi akantu ko kaba gacura amafaranga akamashini. Ese uyu mwo yampaye dore ntabwo biwirwe ikoranabuhanga rya telefone kw'Imana akasi dore iki ako ariho umwanya se bari y'u Rwanda ngiye gupfa. Umwana nawe yazazana hano ubuse. Ariko hari ntasho. Akasi Ariko muzehe wajya ugabanya, uryamye wabaye iki muzehe? Ntabwo nabyiza muzehe, icyo ni igiki ufite muzehe? Wiyahuye muzehe, wakoze ikosa, ntabwo nabyizera. Muzehe wakoze ikosa, yirangije kabaye muzehe, ndagaswi yapfuye. Turabashimiye mwese mwakanze kubuta subscribe, cyane cyane urangije kureba iyi video yacu. Ngewe na muzehe wanjye Bereki, komera papa. Ndashimire mwese rero murebye aka video kacu. Niba gakunze rero kora subscribe, ndetse unjira muri comment ugire icyo uvuga, ushirimo agatima. Ubundi ibyiza byose muzakomeza mugira ute tubibagezaho. Turabashimiye cyane, ciao ciao.